radiyo umwe munsi turi kuwa mbere tariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2024, tukaba twinjiye muri studio za radiyo umwe nk'uko bisanzwe, tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari aho tureba muri geopolitiki uko ibintu bihagaze, diplomasi mu karere bihagaze gute, mu gihugu cy'u Rwanda diplomasi muziko irimo kujegajega bimeze gute. Tuheta tunakomeza aho urugamba rukomeye rurimo kubera mu burasirazuba bwa Congo, aho RDF M23 bakomeje gukubitirwa muri ziriya axe cyane cyane za Kanyabayonga Rwindi, ariko hakaba haraje kwiyongeraho ndetse Sake Masisi ndetse no hariya Nyiragongo na Kanyamahoro. Izi ni intambara turimo tugenda tubona mu by'ukuri zirimo kuza zifite ubukana bwinshi cyane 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 ko tubona ko RDF yari yagerageje kongera gushaka na none gutera hariya muri Kanyabayonga, ariko bikaba bigenda binanirana, aho FARDC ikomeza kugenda igaragaza imbaraga zidasanzwe zitigeze zibaho. Banyarwanda, Banyarwandakazi, rero nkaba ngira ngo tugaruke turebe ku bijyanye na diplomasi mu gihugu cy'u Rwanda, aho tubona ko harimo muzunga nyuma y'aho bya ba banyamakuru 50 ndetse bava mu bihugu 17 bahagarariye amaradiyo agera kuri 11, aho bakoze ibyegeranyo byaje gukubitwa ku karubanda, noneho igihugu cy'u Rwanda kigahungabana ku buryo tubona ko ari bikomeye cyane. Ibi bikaba byaraje byiyongera byegeranyo bikaba byagiye bigaragazamo ko bamwe mu bayobozi b'igihugu cy'u Rwanda aribo bagenda bakora ubwo bwicanyi, iryo hungeta mu bunzi mu banyamahanga, nk'uko twagiye tubona ko umuntu bitandu hungirehe ari Abaholandi, ari Ababiligi bamufiteho amakese, aricyo cyatumye bamuhamagaza i Kigali muri bwa buryo bwo kujijisha no gucanga amakarita, ukabona ko umuntu wita Paul Kagame yabihise amugira minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ariko twese turabizi ko ari mu buryo bwo kumuhungisha kugira ngo atazatera ibaba muri buriya Burayi, kubera ko ibyaha yari akurikiranyweho ari ibyaha bikomeye cyane, ibyaha byo guhungeta, gutera ubwoba, kugambira kwica ibintu nk'ibyo byose akaba yarabigiye abikora rero mu buryo butandukanye, yaba abikoreye Abanyarwanda batavugamwe na Leta cyangwa se na bamwe mu banyamahanga batangiye kugenda bamenya imyitwarire mibi ya iriya killing machine. Tukatubona kuri Kigali byabarenze mu kintu wabarenze, tumaze iminsi tubona n'ibindi bihugu birimo kugenda bisobanukirwa cyangwa byirengagiza, ariko batangiye kubona ko igihe kigeze kugira ngo bave inyuma y'agatsiko. Banyarwanda, Banyarwandakazi, twatumye no kubakangurira kugira ngo mukurikire ibiganiro twabonye ejo bundi, mwe mu biganiro aho twabonye Dr. Paul Rusesabagina, iyi kiganiro yagiriye kuri Radio Canada. Radio Canada akaba ari radiyo y'igihugu cya Canada, aho yari arimo asobanura ibijyanye n'uburyo yafashwe, ibijyanye n'imiyoborere yo mu Rwanda, ibijyanye n'amatora yo mu Rwanda, ndetse n'ibijyanye uburyo iriya ngoma ya Kigali ikinagiza cyangwa idatanga uburenganzira cyangwa urubuga rwa politiki ku Banyarwanda babyifuza. Ibi byose kandi tugenda tubona ko muri geopolitike nk'uko mubizi za lobbying Kigali yari ifite na Paul Kagame, aho ahantu hose bari baragiye bakazitira, ariko tuba twaje kubona ko izi Rwanda classified y'abanyamakuru 50 bahagariye ibinyamakuru bikomeye bya mbere ku isi yose, baje bavanaho ipazia yakingiraga ibintu bita Paul Kagame, tukatubona ko diplomasi iwe mu by'ukuri niba igiye guhagarirwa n'umuntu bita Nduhungirehe, ni ikimenyetso cy'uko mu by'ukuri diplomasi ya Paul Kagame na sisiteme yiwe yarangije guferinga, ko nimba ari we muntu babona rwose ko nk'abantu mumenyereye atukana, mumenyereye n'ikinyabupfura gikeya n'ibiki byose, umushumba ku muhanda yigendera, akaba ari we ugiye guhedinga diplomasi ya Kigali. Ibi nabyo birakwereka ko mu by'ukuri ubutegetsi bwa Paul Kagame diplomasi yabwo yarangije gushegeshwa na diplomasi ya kimwe n'umuntu bita Faci Felix Tshilombo, aho mu by'ukuri guverinoma ya Congo yashyizemo imbaraga zikomeye cyane muri diplomasi, bikaba byaraje kugenda bifungura amaso ya bamwe, cyane cyane ko twese tubizi ko Congo yo noneho igenda ifite n'icyo itanga kuri table, yaba ari umutungo kamere, yaba ari ubunini bwayo, hari byinshi cyane ivuga bikumvikana. Ibi byose rero byagiye bizitura imwe mu migozi yari ikomeye cyane. Mu by'ukuri tuvuga ko izo ntambara za Paul Kagame yashoje, ahanini nkeka ko abakongomani bazamushimira, ndavuga ngo kongomani bazashimira Paul Kagame kuri ataza guteza intambara,
ntabwo bari kuzitekerezaho ngo bamenye ko bagomba gukunda igihugu. Kare mpamvu n'ugiye n'umuntu akora rero faci yahagurutse agarukana n'abakongomani bakamwumvira bose bakanyuma yiwe bagatangira kuvuga ku bikorwa bya Paul Kagame bije kugira n'ingaruka zikomeye cyane kuko byaje byongera gushimutwa kwa Paul Rusesabagina. Ibintu byo bikaba byarishe diplomasi hagati mu mibanire hagati y'igihugu cya Amerika n'u Rwanda, aho umuntu wita Paul Kagame yabanje kuzamura intugu avuga ko we rwose atazatanga Paul Rusesabagina. Ariko uyu munsi twabaza umuntu wita Paul Kagame tuti Paul Rusesabagina ni hehe, twavuze ko atazongera kuvuga bimeze gute, ariko byose tukavuga ngo igihe umuntu agihumeka kuki hari umuntu wumva ko yacecekesha undi? Ibi ntabwo byakunda rero, keretse abantu badatekereza cyangwa batagira ubwenge nibwo bavuga ko umuntu yashobora kugenda agaceceka. Akabyo mubona ko ari byo Kigali yakundaga gukoresha cyane, ikaba ko ari diplomasi cyangwa twabyita ubushwanyi n'amahanga bari barimo, itangiye kugenda iteshwa agaciro cyane cyane ko tubona ko ibihugu byinshi cyane bimaze kubisobanura, aho hari amaradiyo menshi cyane yatinyaga kuvuga ibikorwa bibi bya Kigali. Hari amaradiyo yose mukaba mwarabonye ko noneho arimo kugenda avuga imbwa mu mazina yazo, aho badatinya gukora kuvuga ibibi byose bya Paul Kagame. Abantu benshi bakaba bagumije kumpamaga kuri radiyo umwe bamaze bati icyo kiganiro twakivana hehe cya Paul cya Dr Paul Rusesabagina yagiriye kuri Radio Canada, ko Radio Canada nayo ntabwo ari radiyo pfa kubonaho gukoreraho interview, ni radiyo ikomeye cyane, radiyo y'igihugu mugomba kubyumva. Ziyo nayo ikaba ije yiyongera kuri radiyo ya CNN nayo yatanze ivuga kuri Paul Rusesabagina kugira ngo agire ibitekerezo atanga. Ibyo tukaba bigenda bigaragara ko byose mu by'ukuri banyarwanda banyarwandakazi za nzira zose umuntu wita Paul Kagame n'abarubisite biwe bari baragiye bafunga bitwaza ngo u Rwanda ruracyari wiki ngo kubera jenoside n'ibiki byose, ariko mu by'ukuri bikaba byarugukavaringa ibi amabi ndetse no gutsikamira abanyarwanda bya Paul Kagame. Ukabona ko iyo paziya ba rubisite bi bari barashoboye kugenda bakinga mu maso isi irimo iragenda ivanwa ku buryo ibyo bakora byose biri ku karubanda. Hakaba rero hari ibinyamakuru bikomeye cyane bitangiye kugenda bitera ibitoroshi binini cyane muri wa mwijima wa Kigali, noneho ibihishe byose bikaba bitangiye bijya ku karubanda. Kuko mpamvu tumaze kubwira abanyarwanda tuti abanyarwandakazi ndakubivuga kenshi na kenshi ngo biringire kumpimuza ubwake gutamaza abakomeje kwivuruguta mw'ubwicanyi ubugambanyi bya Paul Kagame. Twababwira ngo igihe kizagira kandi bazayibazwa, kuko dukomeje kubona ko hari abantu bakomeje kugenda burirwa irengero baricwa bakajya gufungirwa muri za nzu zitazwi za safe house. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri ari za gahunda z'ubutegetsi bwa Paul Kagame bwo kunyanyasa abanyarwanda kugira ngo babaterorize atazagira n'umwe uvuga uti ariko bwana Paul Kagame igihe kirageze ngo ureke abanyarwanda bishyire bizane bagire uburenganzira mu kujya muri politiki. Ibi byose nk'uko mbabwira ngo Paul Kagame ni ikigwari, akaba yarageze gutyo ejo bundi akitakuma ati njyewe rwose ntabwo nshobora kwiyamamazanya na Diane Rwigara, byumvikana aramutinya cyane kuko buriya buri muruzi ntabwo atinywa yarogeye. Niyo mpamvu ubona ko banabitekereza ati uriya mwana w'umukobwa nishe se, uriya mwana w'umukobwa ntangaje umuryango, uriya mwana w'umukobwa natwaye imitungo yabo amatabi biki n'abasenye investment zabo n'ibiki, tujyanye mu kwiyamamaza yavuga byinshi agira gute akagira nabwira baratinya umuntu bita barafinda. Ibi byose ko tujyana tubireba tukabona ko mu by'ukuri umuntu wita Paul Kagame yafeyirinze, kandi mu by'ukuri nkaba nkeka ko ubutegetsi bwiwe bwaba bwarahawe amahirwe menshi cyane yo kuba bwazana uburenganzira bwa demokarasi. Ariko twagiye tubona ko izi nkotanyi ziza mu by'ukuri mwese murabizi neza ko FPR iza mu Rwanda ifata intwaro mu 1990 yaje rega Habyarimana ngo amaze imyaka 20 ku butegetsi ngo yihariye ibyiza byose ngo yagize gute, ariko Kagame amaze imyaka 30 yose ku butegetsi kandi ngo ntateganya no kuzavuga kuzajya muri 2034. Ibyo bigenda bitwereka ko mu by'ukuri yahisemo kuba umunyagitugu weruye, akavuga ko uzashaka kumuvugaho azajya amukubitisha inyundo. Niko yabivuze, ntabwo ari ibyanjye, ni bya Paul Kagame. Kuba rero tugenda tugenda tubona ko mu by'ukuri yabyanga yabyemera, twamubwira ngo urubuto ku giti iyo hageze iyo hishije rurigwisha, ntabwo rukenera umuyaga cyangwa umuntu kuzunguza igiti kugira ngo rugwe. Ibi byose arimo ari itizi minsi nibyo, ariko twamubwira ngo igihe nicyo gisubizo
cy'umunyagitugu. Banyarwanda, Banyarwandakazi, rero nkaba nkomeza kubabwira ngo mutatinya, mukomeze guhagarara kigabo kandi mukomeze guhana uburenganzira bwanyu buri muntu aho ari. Nkunda kuvuga ngo niba uri umuhinzi hingira impinduramatwara, niba uri umupasiteri bwiriza impinduramatwara, niba uri umwarimu igisha impinduramatwara. Aho waba uri hose, ibyo ukora byose kora ushaka impinduramatwara, kubera ko kiriya gihugu niwe murage twasigiwe n'abasogokuru. Ntago ari umurage wa Mwene Rutagambwa aho yumva ko we n'umuryango we n'agatsiko k'abantu bakeya bazagumya kunyanyasa Abanyarwanda no kugenda batwara imitungo no kugenda babasenyera no kugenda bamwe babica abandi bagenda babangaza. Ibi ngibi bigomba guhagarara, tukumva ko byanze bikunze dukeneye ubutegetsi bureberera bose kandi butabangamira rubanda, cyane cyane ko tuzi yuko abaturage muri bike baba bafite, ntabwo ari byakagombye kugenda noneho ibangaza ibasenyera duke bafite, cyane cyane ko tubizi ko bigaragara ko bita Paul Kagame afite gahunda yo kuzirukana icyitwa ubukene mu gihugu. Ko iyo ugiye muri kangondo ya mbere n'iya kabiri ukabanza ukayibatiza abanyahe, warangiza ukabasenyera ukazumya mu muhanda ngo bagende, nta kindi uba ushaka. Ni ya kapitalisimu ya kinyamaswa aho we yumva yatuma n'abakire gusa, aho yigize no kubabwira ati ntimuzatangazwe n'uko hari igihe igihugu cy'u Rwanda kizaba gituwe n'abanyamahanga gusa. Ariko diru yari arimo kuzana abimukira benshi cyane bava mu bihugu by'i Burayi, ikaba irimo igenda igwa mu mazi. Ibi byose rero akaba ari ubunyamaswa tujya tuvuga n'ubugwari bwo kururumbira amafaranga ako kirengagiza bene gihugu. Ariko ibi byose nkaba nkeka ko ari byo amateka azabaza buriya butegetsi bwa Paul Kagame na FPR iwe. Banyarwanda, Banyarwandakazi, rero nk'uko tuba tubabwira ngo radiyo umwe ku bijyanye n'umutekano mu karere tuba tubikurikiranira hafi cyane. Kaba ngira ngo dusimbukire mu burasirazuba bwa Congo, aho imirwano ikomeye cyane umunsi wo kuwa gatanu, kuwa gatandatu ndetse n'ejo hashize ku cyumweru, akaba ari iminsi itaraguye neza RDF M23 kubera ko zasukwe na za drone zagarutse mu mirwano aho kuri axe ya Kanyabayonga windi habaye intambara zikomeye cyane, aho hagumije kugenda hagaragara amadrone CHB zikora ubutasi zigahita zitanga amakuru ku madrone CH4, aho hagiye haba amabombardoma ku maposition ariho bamwe mu bayobozi, bamwe mu bakamandazi ba RDF M23, aho mu makuru dufite bo basanganye n'ibyangombwa bari bafite, aho hariho nko ku wa gatanu, ku wa gatandatu harimo nka Koloneli Shyaka, hakabaho nka Koloneli Michel Nkusi, hakabaho Kapiteni Murengezi, hakabaho David, hakabaho Koloneli Iriho Tewo, hakaba hariho umukomanda wa M23 Karasira Claude, ubu nawe akaba yaguye muri urwo rugamba, akaba ariho Liyetona Mwizerwa Samuel nawe yaguye kuri urwo rugamba, akabaho Kapurayi Dusengeyezu akaba yaguye ku rugamba, akabaho na Dusengimana Paula, bose n'abasirikare ba RDF baguye ku rugamba nyakako kakanya, kubera no gusanga imiryango yo ntayo bazi. Ibi byose ari intambara tumwe tugenda tubona ko barimo kugenda bakubitwa, ku buryo nahoze mvuga na n'umwe mu bayobozi ba FARC kuri axe ya Nyiragongo ndetse no kuri axe ya hariya Rwindi na Kanyabayonga, aho kuva ku wa gatanu, gatatu ku cyumweru harimo habarurwa abasirikare baguye ku rugamba bagera kuri 600 ba RDF M23, harimo n'abakomanda bagera kuri 16 mu basirikare ba ofisi turimo tuvuga. Ibi ngibi kandi byaje gukomera cyane umunsi wo ku wa gatandatu no ku wa gatanu, kuko nibwo ku wa gatanu nibwo habaye frappe ziri cible, aho drone za CH4B zakoze ubutasi zikamenya ahantu hari hari abasirikare harimo muri komandoma, bakaza gutungurwa rero na bombardement za drone CH4 batiteguye, hakaba haraguye abasirikare bari mu mapeti yo hejuru atandukanye. Nk'uyu bavuze ngo basanga ibyangombwa, bavuze ngo ni kapiteni
Semwaga Edouard, niba ari wowe nsanzwe nzi, uyu kapiteni Semwaga Edouard akaba yari kapiteni muri 2012, nkeka ko nyuma y'imyaka 12 yakagombye kuba byibuze afite ipeti riri hejuru ya colonel, yakagombye kuba ari colonel cyangwa general de brigade. Banyarwanda, nshuti za radio umwe, muze kunkurikiranira uyu Semwaga Edouard, nzi ko atuye za Kicukiro hariya. Uwonzi niba ari we ababazalendo baguye ku byangombwa bye, bikaba bigaragaza ko ari kapiteni Semwaga Edouard. Ariko kapiteni Semwaga Edouard nzi yari kapiteni kuva muri za 2012, nyuma y'imyaka 12 yakagombye kuba afite ipeti byibuze rya colonel cyangwa general de brigade, kwenda yasigaye inyuma. Ariko ipeti rito yagombye kuba afite ni lieutenant colonel cyangwa colonel nyuma y'imyaka 12. Aba bose rero nkeka ko bashobora kuba ababyeyi babo mu Rwanda batazi ibyabayeho. Uyu Semwaga Edouard, Karasira Claude, Mwizerwa Lietuna, Mwizerwa Samuel, uyu Kapulari Dusenge Yezu na Dusenge Imana Paul, tukaba tuvuga uyu Koloneli Shyaka, tukavugamo Kapiteni Koloneli Michel ukunda kwita Mike Nkusi, tukaba tuvugamo Kapiteni Murengezi na Davide, ariko tukaba tuvugamo na Koloneli Ilihotewo. Aba bose ni intambara y'iminsi itatu ikomeye cyane muri axe ya Ruindi Kanyabayonga, ikaba ari ikomeje kugenda bigaragara ko Fides yazanyemo izindi frappe, yazanyemo artillery zikomeye cyane kandi zikomeje kugenda zikubitira mu mvune mu mavi bariya basirikare ba RDF 23. Aka kanya rwose bakaba bambwiraga ko kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumweru RDF 23 batakaje abasirikare bagera kuri 600, ibwo nawe mushobora guhita umukarikira mukaramuti se ahapfuye abangana gutyo. Mu by'ukuri ababa bakomeretse babangana iki? Tukaba turimo tugenda tubona n'amakuru tuvana mu Rwanda. Dukomeze dushimire kuri radio imwe n'abasirikare muduha amakuru cyane ko mutakirwa, noneho munavuga cyane kubera ko abana bashize. Barimo bambwira bati baba lietona baba suriyetona mujya mubona bapasinga mu myaka itanu ishize bose, ati mu Rwanda ni imiborogo uretse ko wabuza gukora ibiriyo no kugira gute, ariko ntarimo kubibona nkuko turimo kubivuga. Axe Kanyabayonga Ruindi yongeye kuba nka axe Sake Masisi, nayo mwabyibuka mu ntangiriro bagerageza kuyifata haguye ba special force benshi cyane. Muribuka n'inshuro ya kabiri bagarutse haguye benshi cyane, uburyo iriya axe ya ama operation RDF yo gufata Sake imaze kugwaho ibihumbi by'abana b'Abanyarwanda. Ariko n'iyingiyi axe Kanyabayonga Ruindi ikaba imaze kugwaho abana b'Abanyarwanda benshi cyane, ariko none giteye ubwoba nk'uko noneho ukugaruka quiz drone na ziriya scroll mu by'ukuri zagarutse noneho ziri kuri target z'abayobozi, kuko barimo gukubitirwa aho baba barimo bapangira muri za koti iyo ngiyo atari ku mirongo yo ku rugamba ya mbere. Ibi byose tukaba tugenda tubireba cyane cyane ku munsi w'ejo ku cyumweru, noneho harimo kuri axe Nyiragongo Kanyamahoro, aho RDF yatunguranye ikoresheje imbunda za artillery ziri muri Buhumba bakarasa mu bigo bya gisirikare bya FARDC. Kaba harimo abarimu bava mu bihugu by'u Rusiya bakaba barakomerekeyemo. Ibiro nyuma yo kugira bamaze gukomeretsa gutera icyo kigo muri kariya gace ka Kanyamahoro n'Nyiragongo hariya, hakaba harabaye none intambara ikomeye cyane, kubera ko FARDC yahise noneho isubiza ireplika mu buryo bukomeye cyane. Umunsi wo ku cyumweru ukaba zari intambara zikomeye cyane. Ibyo tukaba tugenda tubireba bikagenda bitwereka ko mu by'ukuri intambara zikomeye tukaba dukwiye kujya tuzikurikirana tuzireba. Twabwiye ngo bigaragara ko FARDC uburyo irimo kuzanamo za ntambara ntabwo bikiri nk'imwe bya kera. Urabona ko nyuma yaho bananiwe gufata Kanyabayonga ndetse bakagenda birukana bimwe mu misozi ikikije Kanyabayonga, baracyakomeza gusa n'abashaka kugerageza bagakubitwa bagasubiza inyuma. Bigaragara ko mu by'ukuri FARDC itakiri muri offensive, ahubwo barimo barabakubita bakanabasubiza n'inyuma ku buryo bugaragara cyane. Ku buryo turimo kuvuga tuti Banyarwanda, Banyarwandakazi, mukomeza kurebera ibi byose. Umuntu bita Paul Kagame akomeza gutwara abana banyu mu ntambara atanerongo avuge,
ariko abarimo gupfira muri Kongo biteye ubwoba, murabizi za Ruhengeri, murabizi mu makampi impunzi y'abari abanyamasisi bo barabizi neza ko abana bamaze kubashiraho mu by'ukuri ni imiborogo, usanga buri munsi baba baripotinga baguyeyo. Ibi byose tukaba tugenda tubibona ko mu by'ukuri tuvuga tuti abana b'abanyarwanda barimo barapfira iki mu izi ntambara za Paul Kagame na ba imperialiste bashaka kugira ngo bateze umutekano muke muri Kongo, kugira ngo akomeze kwicukurira amabuye y'agaciro hariya muri rubaya. Ariko ibi byose akaba ari umwana w'umunyarwanda arimo kugenda ubigwamo, nta nubwo azanagwa iyo ngiyo ngo agaruke ngo bavuge bati byibuze uguye ku rugamba rw'intambara yemewe. Ibi byose bakaba bagenda binjira nk'abacengezi bakagwayo bakaba ifumbire ya Kongo, kubera ko intambara zirimo hariya ziteye ubwoba cyane, kuko turimo tugenda tubona ko yaba Kongo yaba FARDC yaba ndetse na MONUSCO yaba ndetse na iriya koalisiyo ya SADC bakomeje kugenda bakoresha ibikoresho bikomeye cyane biri ku gipimo cyo hejuru, ku buryo abana b'abanyarwanda baradiye barimo kugenda bakuriya rugamba bagenda bagumya banyuriza amalisiti n'amafoto. Ntabwo twayashyira kuri radiyo, kuri radiyo, kuri YouTube ntabwo twabikora muri rwa rwego rwo kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kuko bamwe abenshi rimwe na rimwe babangiritse cyane akaba batari byiza cyane. Ati ibi byose tukaba twemerewe kugenda dufata umugongo ababyeyi bakomeje kugenda babura abana babo, ariko ibi byose nkaba mvuga ngo ni ukubera iki baceceka umuntu bita Paul Kagame na Kiringi mashini iwe akomeza kujyana n'abana babo muri Kongo. Murebe abapfakazi barimo kugenda biyongera mu Rwanda, murebe imfubyi zirimo kugenda ziyongera mu Rwanda, barimo kuguyo za Kanyabayonga, barimo kugwa iyo za Sake, barimo kuguyo za Masisi, intambara zikomeyemo cyane. Kandi ibyo byose tukaba tumizi neza ko bizarangira umuntu bita Paul Kagame na system cyangwa na click iwe batsinzwe ino ntambara, kandi bazerekezwa mu nkiko, kuko ibi byose bitangiye kugenda bigaragaza ko nyuma y'ibi byose, njya nkunda kubivuga ngo dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR iwe dufitanye urubanza. Twakomeje kugenda tumusaba ibiganiro, tukomeza kugenda tumusaba ko twaganira, tukomeza kugenda tumugira inama kuva mu izi ntambara yakizitangira. Nakomeje kumubwira ibintu bakwirukanye mu bita kabari nka kugira inama kugira ngo utazasebe ugasebesha n'abanyarwanda, we ahita ajyamo abadepite ngo Kongo ni umurambo ngo nta wazasaba uburenganzira bwo kujyayo. None Kongo itangiye kuba irimbi ry'abana b'abanyarwanda, abarimo kugirwa ifumbire muri iriya misozi ya Axe, Kanyabayonga, Gicumbi ndetse na Rwindi, cyangwa se Axe, Sake, Masisi. Ariko ibi byose ntabwo ari intambara zizasiga ubusembwa ku muryango nyarwanda, aho tuvuga ngo banyarwanda, banyarwandakazi, muracecetse kandi Kiringi mashini igumya gutwara abana banyu, igumya gutwara abagabo banyu, igumya gutwara abuzukuru banyu, kujya gupfira inyungu za ba imperialiste, kugira ngo Kagame n'umuryango we ndetse na bamwe bo mu gatsiko bakomeze kwigwizaho imitungo baprofita utwo duke baba bahabwe na imperialiste. Nkare byo nakubwiye kubabwira ngo banyarwanda menye ko amazi atakiri yayindi, kuko ngo yahagurukiye iki kibazo, aho twatangiye kubona ko aho Kagame yagurisha gutubuye batangiye kumubaza inkomoko y'amabuye abagurishaho. Byose bikaba muri za gahunda. Rero nabonye ko Kongo yatangije ikirego kuri Apple, aho hari abanyamategeko bakomeye cyane ku isi batangije ikirego bahagarariye Kongo kujya kurega Apple ku mabuye igura yanyuze mu Rwanda. Ibi byose ukabona ko ari yo mpamvu rero amakuru dukomeje kugira ni uko ibikoresho by'intambara bitangiye kugenda bishirana Kigali, kubera ko bagendaga batanga amabuye bakaba batangiye kugenda bagira ikibazo, kubera ko hari amakompanyi imwe yatangiye kubabaza ati nibyo mufite amabuye ariko se mubanze muduhe lisansi cyangwa etikete y'inkomoko y'ayo mabuye. Ibi byose rero niyo nababwira ngo hari diplomasi zirimo gukinwa, ariho buri munsi nababwiraga ngo mwita faci uburyo intambara irwanamo, akagira umuntu uvuga ngo kubera iki ngo agenda gahoro ngo gukiza tiri atagira gute, yarazi intambara icyo ari cyo ko ugomba kubanzura intambara diplomatique. Nimo mubona ko diplomasi ya Kigali yaguye mu mazi, ariyo mpamvu mubona ko ahantu hose turimo dukumanga badufungurira. Mutangazwe nuko mwabonye Paul Rusesabagina na kuri Radio Canada ngo mutekereze ko nta diplomasi irimo. Ibi byose ntabwo birimo kwikora, reka ko ari umusaruro wa diplomasi zagiye zikorwa, kugeza ubwo ubona ko noneho amahanga atangiye gutera ibisoni n'uburyo bakomeje gukingira ikibaba umuntu bita Paul Kagame na Kiringi mashini iwe. Banyarwanda, banyarwandakazi, iyi ntambara yo muri uku kwezi kugenda tuyikurikirana cyane, kandi mu by'ukuri nababwiye ngo buri munsi icyumweru kirimo kugenda gishira irimo iragenda ikomera cyane. Nakomeje kugenda nababwira ngo Kagame na ADF bakomeje gusuzugura Kongo,
Kagame asuze estima Felix azi ko ari umusivile ariko ukabona ko umuntu uta Felix yamubanye Marshal naye nkunda kubabwira mu ntangiriro z'izi ntambara ngo buri mu general wese agira intambara ya nyuma arwana yatsinda akaba Marshal yatsinda yapfukamira uwo barwanaga ngo mu mizi Kagame ikigwari ntabwo ashobora kubikora mu nyungu z'abanyarwanda kubera ko yumva ko adashobora guseba akaba azemera akagomeza kuruha abana b'abanyarwanda mu izi ntambara kugeza igihe azaba atagishoboye kuzirwana kandi ibi byose muzabibona abanyarwanda ari byo mpamvu mvuga ngo banyarwanda abanyarwandakazi iki ni igihe cyo kwitandukanya na kirindi mashini narabivuze ngo buri mu jenerali wese agira intambara ya nyuma arwana yatsinda akaba Marshal yatsindwa agapfukamiro barwana ibi byose muzabibonesha amaso nuko tugenda tubireba intambara rero zikaba zikomeye ariko ikibaje mu byose akaba abana b'abanyarwanda baguma kugenda bafura muri ziriya ntambara mu by'ukuri ari intambara za ba imperialiste bakoreshamo Paul Kagame nawe akafata ba banyarwanda akaboza ubwonko yarangiza kwatwara mu ntambara z'urufa izi ngizi aho turimo kubona abagabo b'abagore barimo kugenda bagwa muri ziriya ntambara bivuga abapfakazi benshi bivuga imfubyi nyinshi bivuga abana n'abasore barimo kugwa muri izi ntambara mu by'ukuri badafitemo inyungu kuko benshi muri bo uretse baba bafite aho bahuriye n'imiryango iri ku butegetsi ariko ubundi abandi uretse guhenda abana bw'udusareri babaha nta kindi baba bapfiramo hariya twaba dukomeje kugenda dukurikira izi ntambara ariko tumwe tubwire abagabo ba Kigali ngo bashatse basubiza ubwenge ku gihe bakamenya ko ikiruta ikindi ba kadiriya bagahitamo bakagira amahitamo meza kubera ko izi ntambara bagumya kwinjiramo uko zizarangira turakuzi kandi twakomeje kugenda tubibabwira nk'ibisanzwe rero nkaba ngiye kubabwira ngo banyarwanda aho muri mwese aho mu mashyaka muri mujye mutugana haba muri Mercedes murabizi ko igizwe na RRM ndetse na PDR ya Forces abagina nk'uko mubizi tukaba tuba no muri RBB rero RBB akaba ari wa muryango wubatse ibiraro RBB naho akaba ariho naho dutanga yo muganda nka Mercedes ibi byose ariko bavuga ngo ni uburyo tugumya gushaka uburyo twashyira ijwi twagira ijwi rimwe rikomeza kugenda rishaka ubuvugizi rikora ubuvugizi kugira ngo dukomeze kotsa igitutu iriya ngoma ya Kigali yumve ko igihe cyageze yumve ko igihe cyarenze bagomba guca bugufi bakaganira n'abanyarwanda ku kibazo cy'umutekano muke mu karere ipfundo ryacyo Kigali hariyo yitwa ko yize kuvuga ngo bigenze gute biciye mu zihe nzira ko nkeka ko niba atigiza nkana ashatse ashatse yaganira n'abanyarwanda kuko hari igihe bizabita gikunda murakoze rero nk'ubusanzwe mukaba mwari kumwe nanjye Francois Mutuyimungu ngo ubuyobozi bwa Radio Ubumwe ibiganiro bya Radio Ubumwe n'akadashira akaba ari aho ubutaha tukaba dukomeje kubakurikirana cyane ku by'iyi ntambara irimo kubera mu burengerazuba bwa Congo ikomeje guhitana abana ba rubanda aho imiryango mu Rwanda barimo kurerera mu gufunira aho batemerewe no gukora ibiryo murakoze rero kandi mukomeze kwihangana kuko mbizi ko abanyarwanda benshi barimo guca mu rukomeye murakoze.